ibyiringiro ibyiringiro byizabyumugi mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe for igisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza ibyiringiro by'umugisha Shuti mukundwa ukurikiye radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.6 n'ibice 4 ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha. Uyu munsi tugiye gutangira insanganyamatsiko nshya. Ndakumenyesha ko tukomeje kwiga ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya 5. Insanganyamatsiko tugiye gutangira uyu munsi iravuga ngo Yesu n'amategeko umugabane wa mbere ndakurarikira rero kubana nanjye muri iki kiganiro kugira ngo wumve ubutumwa nifuza kukugezaho uyu munsi wo muri kumwe kuri mikoroni Eric Ruhangana mbere yuko dukomeza ndakurarikira kandi kwifatanya nanjye mu isengesho maze tubone gukomeza Uwiteka Mana ishobora byose Mana ikomeye ishimwe ikuzo n'icyubahiro bibi bya Uwiteka ryose reka tugushime kuko ubikwiriye Reka tugushimire umwanya mwiza nk'uyu ukunda kuduha kugira ngo tuganire ku byawe. Uyu munsi tugiye kuganira ku mategeko. Tugiye kuganira ku busobanuro Yesu yatanze ku mategeko yawe. Turakwingize kugira ngo duhe gusobanukirwa. Mu izina rya Yesu. Amen. Radio y'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4. Ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha. Naho insanganyamatsiko y'uyu munsi iravuga ngo Yesu n'amategeko. Umugabane wa mbere. Turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya 5. Uyu munsi turahera ku murongo wa 17. Bibiliya iravuga ngo mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe. Sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Mu myaka 2 iheruka y'umurimo we hano ku isi, Yesu yashyiriweho bamaneye kubo kujya bakurikirana kenshi ibikorwa bye maze bakabitangira raporo. Ndetse n'igihe yabaga arimo kuvuga, bamaneye kubabaga barimo kongorera abantu, babaga bahagazaho, bababwira ko arimo gusenya amategeko. Inshuro nyinshi Yesu yagiye asoma ibitekerezo byabo, maze agahita basubiza ku bw'ibyo bibazo babaga bazanye. Maza kerekana ibihamya byerekana ubumana bwe. Mu kuvuga kuri ati mwitekereza ko naje gukuraho, Yesu yari arimo asubiza bari abamaneko. Ashaka kuvuga ko atavuye mu ijuru kwase, azanywe no gusenya cyangwa se gutesha agaciro amategeko. Kristo niwe ubwe wari waratanze amategeko ku musozi Sinai. None se ni kuki noneho yari kuyatesha agaciro? Ririya jambo amategeko mu rurimi rw'Ikigereki baryita nomos. Rikaba rihwanye n'irindi jambo ryo mu rurimi rw'Igiheburayo ryitwa Tora, rishatse kuvuga ubushake bwose bw'Imana bwahishuwe. Mu yandi magambo, amategeko cumi y'Imana ni ubushake bw'Imana bwahishuwe. Shuti we turi kumwe mu kiganiro. Mu kuvuga ngo sinaje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe, Yesu yari arimo akomoza ku migabane yari igize isezerano rya kera. Akenshi Abayuda bakundaga gucamo isezerano rya keramo ibice bitatu aribyo amategeko, abahanuzi na Zaburi. Ari amategeko Yesu yari arimo ahakana ko ataje kuyahindura. Ni amategeko atera umudendezo, amategeko cumi y'Imana hamwe n'amategeko y'imibanire ya rubanda yanditse mu bitabo bya Mose yagiye ashimangirwa n'abahanuzi.
Ntabwo Kristo yazanywe no gukuraho umugabane n'umwe w'amategeko yatanze ubwe kandi ariyo amuhamya. Kuva mu bwana bwe Yesu yagiye yitondera amategeko. Icyo yarwanyaga ni ubusobanuro bupfuye abanditsi bo ku gihe cye bahaga ibyanditswe. Mu kuvuga ko yaje kubisohoza, Yesu yashakaga kuvuga ko yaje gutanga ubusobanuro nyabwo bw'amategeko nka nyiri ukuyatanga. Uyu munsi nabwo hari abantu bajya bavuga ko amategeko yarangiriye ku musaraba, abandi bakavuga ko hari itegeko runaka Yesu yaba yarakuyeho. Ibyo rwose ni ibinyoma. Ibyo ni ukuvuguruza ariya magambo yivugiye ati, sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Mbese ukurikiza amategeko yose y'Imana uko ari 10 cyangwa hari ayo wikuriyeho? Mbese wemera ibyanditswe byera byose? Ubitekerezeho mu gihe dukomeza ikiganiro cyacu. Tugeze ku murongo wa 18. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo kugeza aho byose bizarangirira. Mu kuvuga ngo ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, Yesu yashakaga kwibutsa ko amategeko agaragaza ubushake bw'Imana, naho inama y'agakiza ikagaragaza imbabazi zayo. Ibi byose nta na kimwe kizigera kivaho. Nk'uko imbabazi z'Imana zihoraho iteka ryose, niko n'ubushake bwayo buhoraho iteka. Mu rurimi rw'Ikigereki, Yesu yavuze ko amategeko atazigeraho avaho na iota imwe. Iyi ikaba ari inyuguti ya 9 mu nyuguti z'Ikigereki cyangwa se muri alfabe y'Ikigereki, ikaba ihwanye n'inyuguti y'Igiheburayo yitwa yod. Iyi akaba ariyo nyuguti ntoya cyane kurusha izindi zose z'Igiheburayo. Mu kuvuga ariya magambo, Yesu yari ahereye ku myemerere yari iriho ku gihe cye. Kiriya gihe Abayuda bari bafite imvugo ivuga ngo, nubwo abantu bose bo ku isi bagerageza gukuraho inyuguti ntoya kurusha izindi mu zigize amategeko, ntibashobora kubigeraho. Baramutse babikoze, baba bikururiye icyaha gikomeye. Abayuda bizeraga ko amategeko aramutse avuyeho inyuguti imwe, isi yahita irimbuka, iherezo ry'isi ryahita rigera. Impamvu amategeko y'Imana atagomba kugira icyo ahindukaho, nuko guhinduka kwayo kwaba kuvuze guhinduka kw'imico y'Imana, kandi ntabwo ihinduka. Amahame akubiye mu mategeko 10 y'Imana ahoraho iteka ryose, nk'uko Imana nayo ihoraho iteka ryose. Duhereye aha twavuga ko Imana itigeze ihindura umunsi wayo w'ikiruhuko, umunsi w'isabato uvugwa mu itegeko rya 4 ngo iwusimbuze undi munsi, kandi ntizigera na rimwe ibikora kuko idahinduka. Itegeko rikura ikiruhuko ku munsi wa 7 ariwo sabato, rikakimurira ku munsi wa 1 w'icyumweru wari warahariwe Imana y'izuba, ryashyizweho n'umwami w'abami w'Abaroma Constantino ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 3 mu mwaka wa 321 nyuma ya Kristo. Iri tegeko ryaje kwemezwa ku mugaragaro n'ubupapa bw'i Roma mu nama nkuru yabereye i Laodikiya yo mu mwaka wa 364 nyuma ya Kristo. Nyamara Yesu yavuze yeruye ko kugeza aho ijuru n'isi bizashirira, nta mpinduka zagombaga kubaho kuri ariya mahame y'ijuru, hagamijwe kuyahuza n'ubushake bwa muntu. Mbese ari ukumvira itegeko ry'Imana no kumvira itegeko ry'abantu, igikwiriye ni iki? Iki ni ikibazo buri wese akwiriye kwibaza. Umurongo wa 19, nuko uzica rimwe ryo muri ayo mategeko naho ryaba ryoroshye hanyuma y'ayandi, akigisha abandi kugira batyo, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mutoya rwose. Ariko uzayakora akayigisha abandi, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Mbese ibi bishatse kuvuga iki? Nyuma yo kuvuga ko amategeko y'Imana atazigera avaho na rimwe, Yesu yakomeje yihanangiriza abantu batayakurikiza yose uko ari 10 cyangwa se bakigisha abantu kugira ayo batubahiriza. Ku gihe cya Yesu, abanditsi bari barakoze urutonde rw'amategeko y'Imana, amategeko ya Mose, amategeko mbonezamubano n'amategeko y'imihango, bongeraho n'amabwiriza yabo, maze bagenda bayatondeka bakurikije uko agenda rutanwa mu gukomera. Bajye berekana akwiye gufatwa ko ari ingenzi cyane, n'andi babonaga ko akwiye guhabwa agaciro gake. Muri ubu buryo bwo koroshya amategeko, byarashobokaga gutegura uburyo bwo gukwepa ibisabwa n'amategeko y'Imana. Abigisha b'Abayuda bari barihaye uburenganzira bwo kwemeza niba igikorwa iki n'iki gikwiye gukorwa cyangwa se niba kidakwiriye gukorwa. Urugero, bari barashyizeho urutonde rw'ibikorwa byemewe gukorwa ku isabato n'ibitari byemewe. Mu byari byemewe, bemeraga ko umuhango wo gukebwa
ushobora gukorwa no ku isabato kugira ngo amategeko ya Mose yubahirizwe. Kuriya kurobanura amategeko akwiye guhabwa agaciro kenshi nakwiriye guhabwa agaciro gake, niko kwateye Yesu kuvuga ariya magambo. Yasobanuye neza ko we atabuzaga abantu gukurikiza amategeko y'Imana, ahubwo ko yari yakomeyeho cyane kurusha abanditsi n'abigisha ba kiriya gihe, kuko we nta na rimwe yajyaga yemerera abantu na rimwe kuba bakwica itegeko kubw'inyungu runaka. Urugero, kubwo kurengera amatungo yabo, abigisha b'Abayuda bajyaga bavuga ko byemewe gukura inka yabo cyangwa itungo ryabo mu mwobo igihe ryaguyemo ari ku isabato, ariko ugasanga baranenga Yesu ko akiza abarwayi ku isabato. Nta na rimwe Yesu ajya yemerera abantu kujya mu mirimo ibabyarira inyungu ku isabato, kabone n'ubwo bashobora gutakaza byinshi baramutse batayigiyemo. Mu kuvuga ko uzica rimwe mu mategeko akigisha abandi kugira batyo mu bwami bwo mu ijuru azitwa mutoya, ntabwo Yesu yashakaga kuvuga ko umuntu wica itegeko cyangwa uwigisha abandi kuryica azabasha kugera mu ijuru. Kwitwa mutoya mu bwami bwo mu ijuru kuvugwa hariya ni ugufatwa nk'umuntu udakwiriye, umuntu udashyitse, umuntu wica rimwe mu mategeko y'Imana, umuntu wigisha abantu ko hari itegeko iri n'iri ryo mu mategeko cumi ridakwiriye gukurikizwa kuko ryaba ryarakuweho ku musaraba. Uwazafatwa nk'udakwiriye ubwami bw'ijuru, mbese wowe uzitwa mukuru cyangwa se uzitwa mutoya? Tugeze ku murongo wa 20, ndakumenyesha ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo Yesu n'amategeko, tukaba turi mu mugabane wa mbere wayo. Kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo, mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Ubwo Kristo yavugaga ariya magambo yari arimo ayabwira abigishwa be, yari amaze igihe gito atoranyije by'umwihariko 12 hamwe n'abandi bose bari kuzayoboka ubwami bushya yari amaze kwimika. Kristo yababwiye mu mvugo isobanutse ibigomba kuranga abaturage b'ubwami bwe, niko kubabwira ko gukiranuka kw'abaturage b'ubwami bwo mu ijuru kugomba kuruta uko abanditsi bari bashinzwe kwigisha rubanda amategeko, ndetse kukaruta uko abafarisayo bakundaga kwigaragaza nk'abantu bafite gutungana ko mu rwego rwo hejuru. Mu kubabwira ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta, bisa naho Yesu yari arimo agereranya abigishwa be n'abakinnyi batabigize umwuga b'amarushanwa yo gusiganwa mu mikino ngororamubiri. Bakaba bari bahanganye n'abakinnyi babigize umwuga kandi bamenyereye amarushanwa, aribo abanditsi n'abafarisayo. Akaba rero yari arimo abasaba ko ikintu gito bagomba gukora ari ukurusha bariya bakinnyi basanga mu muhigo bari basanzwe araba imbere. Shuti wo nkurikiye, kimwe n'abanyamadini bamwe bo muri iki gihe, abanditsi bakundaga kuburanira intege nke za kimuntu, bityo bakagerageza koroshya icyaha. Bigishaga ko Imana icira umuntu urubanza hakurikijwe ibikorwa byinshi yakoze. Ni ukuvuga ko niba ibikorwa byiza bye biruta ibikorwa bibi bye, icyo gihe Imana izamubara ko ari umukiranutsi. Mu rwego rwo gusibanganya ibikorwa bibi umuntu yabaga yarakoze, abanditsi n'abafarisayo bari barashyizeho uburyo bw'uko umuntu ashobora gukora ibindi bikorwa byiza byinshi maze bikaburizamo bya bindi bya mbere bibi. Tuvuge niba waribye, mu rwego rwo gusibanganya iki cyaha washoboraga gushaka nk'abakene benshi ufasha, maze kiriya cyaha cyo kwiba kikaba kivuyeho. Muri ubu buryo rero bari barihangiye uburyo bwo gukiranuka kuzanwa n'ibikorwa cyangwa se kuzanwa n'imirimo. Muri iki gihe nabwo hari abitwa abakristo benshi bagendera ku gukiranuka nka kuriya kw'abanditsi n'abafarisayo. Hari benshi bashaka gutanga amaturo menshi, hari benshi bashaka kubaka insengero, gufasha abakene n'ibindi, bibwira ko bibasha koroshya ibyaha bakora. Gukiranuka kwacu kugomba kurenga ibikorwa gusa, dushake gukiranuka kw'imbere mu mutima, dushake imico nk'iya Kristo, nicyo bishatse kuvuga. Murongo wa 21 turasoma tugere ezo no ku murongo wa 22. Mwumvise ko abakera babwiye ngo nukice, uwica akwiriye guhanwa n'abacamanza, ariko jyeweho ndababwira ko umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'abacamanza. Ubwo yari amaze kubwira abigishwa be ko bakwiye kugira gukiranuka gutandukanye n'uko abanditsi n'abafarisayo basobanuraga amategeko bakurikije ibyo bashaka, Yesu yahise akomeza abaha ingero z'uko we asobanura amategeko nk'uwayanditse. Ni we wenyine ubasha no kuyasobanura neza. Yahise asenya ubusobanuro bupfuye bwagiye butangwa n'abigisha b'Abayuda,
maze yerekana ubusobanuro bw'ukuri bw'amategeko nk'uko yayatanze mu kubabwira ngo mwumvise ko birerekana ko benshi mu bantu bari bamuteze amatwi uriya munsi batari barigeze bisomera amategeko bwabo. Ibi ntibitangaje kuko benshi muri bo bari abaturage bo mu rwego rwo hasi, abandi ari abarobyi. Nyuma yaho ubwo yaganiraga n'abatambyi n'abakuru, kuko bo bari barize amashuri bakaba barabashaga kwisomera, Yesu yarababajije ati, ntimwari mwasoma mu byanditswe ngo? Bamwe yarababwiye ngo mwumvise ko, maze abandi arababwira ngo ntimwari mwasoma. Mu kuvuga ngo mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice, uwice akwiye guhanwa n'abacamanza, Yesu yarahereye ku byabwiwe Abisiraheli ba kera birebana n'itegeko rya gatandatu, uwishe umuntu agomba gukurikiranwa n'ubutabera. Abisiraheli ba kera bari barashyiriweho imidugudu y'ubuhungiro kugira ngo umuntu wese wishe undi ajye ayihungiramo igihe agitegereje gucirwa urubanza, nk'uko tubisoma mu gitabo cyo Kubara mu gice cya 35 umurongo wa gatandatu, ndetse no mu gitabo cyo Gutegeka kwa kabiri mu gice cya 19 umurongo wa gatatu. Iriya midugudu yari ibereyeho kurinda uwishe ngo bene wabo b'uwo yishe bataza kwihorera, bityo akaba yapfa atabanje kugezwa mu butabera. Yesu rero yarengeje ku busobanuro abigisha bo ku gihe cye bari basanzwe batanga kuri ririya tegeko, maze nk'ufite ububasha busumba bwabo yongeraho ko n'umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'abacamanza. Impamvu yavuze ko urakarira mugenzi we akwiriye guhanwa ni uko icyaha cyo kwica ari umusaruro w'uburakari. Kubera ko umuntu ashobora guhisha uburakari bwe uwo abufitiye ntabimenye, ndetse n'abantu ntibabubone, icyo abacamanza bakora ni uguhana icyaha kigaragara. Imana niyo yonyine ishobora kwinjira ikagera no mu mizi y'icyaha igacira umuntu urubanza kandi ikamuhanira n'uburakari yagize. Umuntu ubika uburakari, umuntu ubika inzika imbere y'Imana afatwa nk'umwicanyi. Yesu adushoboze gutsinda uburakari, adushoboze gutsinda umujinya. Turakomeje mu kiganiro cyacu, turacyari ku murongo wa 22. Uzabwira mwene se ati wa gicucuwe akwiye guhanirwa mu rukiko, uzabwira mwene se ati wa kigoryiwe akwiriye gushyirwa mu muriro w'igihenomo. Nyuma yo kuvuga ko kurakarira mwene so ari kimwe no kwica, Yesu yakomeje avuga ko no gutukana nabyo ari kimwe no kwica umuntu. Niko kuvuga ko gutuka umuntu ngo wagicucuwe cyangwa wakigoryiwe nabyo bikwiriye guhanirwa bikomeye. Ijambo igicucu cyangwa se raka bishatse kuvuga stupid mu rurimi rw'icyongereza, cyangwa se stupide mu gifaransa bishatse kuvuga umuntu utagira ubwenge, udatekereza neza. Umukristo akwiriye kubaha kandi akagaragariza urukundo umuntu uwo ari we wese, kabone n'ubwo yaba ari wa wundi ujijwe cyane kurusha abandi bose. Yesu rero yavuze ko umuntu utukanye kiriya gitutsi akwiriye kujyanwa mu rukiko rw'ibanze arirwo bise mu Kigereki Sanhedrion cyangwa se Sanhedrin mu Gifaransa. Ku gihe cye habagaho inkiko z'ibanze zo mu turere, hakabaho n'urukiko rukuru rw'i Yerusalemu. Nyuma yo kubuza abantu kwita abandi ibicucu, Yesu yakomeje avuga ko umuntu uzatuka mwene se ngo wakigoryiwe we akwiriye gushyirwa mu muriro w'igihenomo. Ubundi ijambo ikigoryi rishatse kuvuga umupfapfa. Ubusanzwe igicucu ni umuntu ufite ikibazo cyo kubura ubwenge bwo mu mutwe cyangwa se intelligence, naho ikigoryi ni umuntu ukora ibikorwa bidakwiriye. Ku gihe cya Yesu, iyo umuntu yahamwaga n'icyaha cyo gutuka undi ati wambatawe, yahanishwaga kwirukanwa mu isinagogi iminsi 30. Naho iyo umuntu yatukaga undi ko ari inkozi y'ibibi, icyo gihe uwatutswe itegeko ryamwemereraga gukubita uwamututse akamubabaza cyane. Kuri Yesu rero gutukana ni bibi cyane, ku buryo uzatuka mugenzi we ngo wakigoryiwe akwiriye gushyirwa mu muriro w'igihenomo. Ijambo gihinomu rishatse kuvuga igikombe cya hinomu. Iki gikombe cyabaga mu majyepfo no mu burengerazuba bwa Yerusalemu, hari ahantu umwami w'Abayuda witwaga Ahazi yajyaga hakorera umuhango wo gutwika abana abatambira ikigirwamana, nk'uko tubisoma mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma mu gice cya 28 umurongo wa 3. Uyu muhango mubi waje gukomezwa n'umwuzukuru we witwaga Manase uza gukurwaho n'umwami witwaga Yosiya. Iriya miriro yo muri kiriya gikombe cya hinomu yatangiye kujya igereranywa n'umuriro uzakongora inkozi z'ibibi ku munsi w'urubanza ruheruka. Dukurikije rero
ari amagambo ya Yesu, umuntu wita mugenzi we ikigoryi aba yishyize mu kaga ko kuzakongorwa n'umuriro wo ku munsi uheruka. Dukwiriye rero kwirinda kubwira bagenzi bacu amagambo ababaza, amagambo atesha agaciro. Ndakumenyesha ko turi mu nsanganyamatsiko ivuga ngo Yesu n'amategeko, umugabane wa mbere. Tukaba turi mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya gatanu, umurongo wa 23 na 24. Turimo turasatira umusozo. Nuko nujyana ituro ryawe ku gicaniro ukahibukira mwene so ko afite icyo mupfa, usiga ituro ryawe imbere y'igicaniro, ubanze ugende wikiranure na mwene so, uhere kugaruke uture ituro ryawe. Ubwo yavugaga ariya magambo, nta gushidikanya abantu bari bateze amatwi kiriya kibwirizwa cye, kuri bo bahise bumva ko ririya jambo mwene so ari mwene wabo w'Umuyuda. Naho ku Bakristo, iyo bavuze mwene se bahita bumva umukristo mwene wabo basengera mu itorero rimwe cyangwa se bari mu idini rimwe. Birumvikana ko ririya jambo mwene so rishatse kuvuga abantu dufitanye isano cyangwa se abo dufite icyo duhuriyeho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko nyuma ya kiriya gihe Yesu yasobanuye neza ko abantu bose ari abavandimwe, hatitawe ku masano y'amaraso bafitanye, hatitawe ku ibara ry'uruhu cyangwa se idini. Ibi yabishimangiye mu mugani w'Umusamariya mwiza uboneka muri Luka mu gice cya 10 kuva ku murongo wa 29 kugeza ku murongo wa 37. Shuti mukundwa we, twahuriye ku murongo w'ibyiringiro FM 106.4 uyu munsi. Reka nkomeze nkubwira ko mu kubabwira ati usiga ituro ryawe imbere y'igicaniro, ubanze ugende wikiranure na mwene so, Yesu yaganishaga ku ituro ridasanzwe ku gihe cye. Igikorwa cyo guha Imana impano y'umuntu ku giti cye cyangwa se igitambo cyafatwaga nka kimwe mu bikorwa byera kandi by'ingenzi kurusha ibindi bikorwa byose by'iyobokamana. Birashoboka ko ririya turo Yesu yavugaga ari yari igitambo umuntu yajyaga atanga kugira ngo Imana imuhe imbabazi z'icyaha yabaga yakoze, kandi ijuru rimurebe neza. Birumvikana rero ko ryari ritandukanye n'ituro risanzwe umuntu yajyaga atanga iyo yabaga yagiye kuramya. Mu kuvuga ariya magambo rero, Kristo yerekanye ko abantu bakwiriye kubanza kwiyunga na bagenzi babo mbere y'uko bashaka kwiyunga n'Imana. Igihe uzi ko ufitanye ikibazo na mugenzi wawe, igihe uzi ko ufitanye ikibazo n'uwo mwashakanye, igihe uzi ko ufitanye ikibazo n'undi muntu uwo ari we wese, mbere y'uko ujya gusaba imbabazi Imana kubw'ibyaha byawe cyangwa se mbere y'uko uyisaba kuguha imigisha cyangwa kugira icyo gukorera, ukwiye kubanza kwiyunga n'uwo mufitanye ikibazo. Ubwiyunge ni ingenzi cyane kurusha ibitambo cyangwa se kurusha amaturo. Ikiganiro cyacu naha ngaha tugisubike uyu munsi, tuzagisubukura ubutaha. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Dushimi nama yatange kugacu yatwaye ibyaha chatu tiza kose. Haleluya nirigia, haleluya nina, haleluya nirigia kote rukete. Mugusoza reka nkubwire ngo Imana yanjye ibane nawe, iguha amahoro, iguha umugisha, kandi kubashije kwitondera amategeko yayo no kuzirikana ubusobanuro Yesu atanga. Ndabigusabira mu izina rya Yesu, amen. Ibyiringiro, ibyiringiro byiza by'umugisha mu buzima bwawe. Hari ibyuzi, ibyo ni impita gihe n'indagihe, fora igisigaye n'ahazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya, nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Abe abazutse tuzamugire. Ibyiringiro by'umugisha.
Gisha.